Ko nakumiro ye shima ko utangiye kuntesha umutwe rwose, imburagihe akaba yigita ikigomeke, akaba atagitana kari koko anesheje umutwe pe, byarangiye aho ni uguhorora wa mahoro we. Narakurenganyije rwose, itangaza kibaho. Aho se numva uzara wewe Mukantamba? Gusa ubitinyutse ute? Ndagututse se? Ubwo si ryo zina rimenye none? Mbabare, sijye bari kwisi ariko. Nuko rero kuva ubu ntuzongere kubinyita. Usanzwe umpamagara Jane, uzakomeza ityo. Nizeye kandi ko wumvise. Nikuye, iyo ni imvugo y'umugore ubwira umugabo we cyangwa urabwira umuboyi? Aho wa mahoro twamaranye imyaka myinshi, ariko turagira ambwira atyo na rimwe, ntabwo utamaze na kabiri, igitangaza ye. Uzamugarure, wamwirukanye se utamureba? Koko? Ntimubara n'ibyo mukangisha, ni njye wakagushoboye. Ngo niwe wakanshoboye? Ni njyewe rwose. Igitangaza cyawe koko. Nikuye, ese ubundi usigaye wirirwa he, ko nsigaye mbona nkubitaho inzugi za buri mugoroba? Nizeye ko utazabyongera ariko. Ntazabyongera, noneho uzashake umunyururu wo.